Hanyuma umubare munini w'ingo zahawe gatanya zanditswe muri sisiteme ni izo mu mujyi wa Kigali, aho zigera ku miryango cyangwa se ingo 1199. Hakurikiraho intara y'Iburasirazuba, yo ifite 1011, hagakurikira mu ntara y'Amajyepfo. Okay, ibyo byose nyine ni inkuru muri rusange, ariko twebwe hano kuri Easy Life Talk Podcast tugenda tugaruka ku mpamvu muzi, impamvu zituma imikorere cyangwa se occupational performance. Nimvuga hano occupational performance, ni imikorere y'ibyo abantu bakora mu buzima bwa buri munsi, no kubaka umuryango no kurema umuryango, cyangwa se imikorere y'umuryango nayo iza muri ibyo bikorwa bya buri munsi, kubera ko kuba abantu batarakomezanyije kubana nuko batakomeje kubaka urugo, nicyo bisobanuye.